muri abanshuti bene data, muri abanshuti z'umusaraba, turabakiriye muri uyu mwanya kuri gucungurwa TV. Iyi channel yo kuri YouTube yitwa gucungurwa ni channel ikorerwaho ibikorwa byo gusenga Imana cyangwa se kubwiriza ijambo ry'Imana cyane, ikaba ifite isanganyamatsiko dushobora gusanga mu gitabo cya Efeso ibice 2:13. Wenda reka tuhasome, reka tuhasome mu izina rya Yesu. Aba Efeso ibice 2:13 haravuze ngo, ariko none kuko muri Kristo Yesu, mwebwe abari kure kera mwigijwe hafi n'amaraso ya Kristo. Ndasubiramo, ariko none nkuko muri Kristo Yesu, mwebwe abari kure kera mwigijwe hafi n'amaraso ya Kristo. Mu by'ukuri, mu gutekereza ikicanditswe cyangwa se gutekereza gukora urubuga, twatekereje kuri ikicanditswe yuko ijambo gucungurwa bivuga yuko hari umuwaje kugucungura, yuko uyu muntu aje gucungurwa hashobora kuba hari aho yarari, hashobora kuba hari ububata yararimo. Ariko Kristo ikintu yakoze, yaje kutwigiza hafi twebwe abari kuri. Niyo mpamvu twahisemo igicanditswe yuko ndabasaba mu by'ukuri kuzakomeza gukurikirana ijambo ry'Imana rizavugirwa ha ubuhamya cyangwa se indirimbo cyangwa se n'ibiterane bishobora kuzahakorerwa kunyuzwaho mu gihe biba byarakozwe, amashusho yayo mukaza komeza kuzayakurikirana. Turabararikira kuzakurikirana uru rubuga, turabararikira kuzakora subscribe, turabararikira gukora share cyangwa se gukwirakwiza inyigisho zinyura hangaha, yewe no gukora comment mu byo bizaba byavuzwe. Dukene ibitekerezo byanyu mu gihe kuri Imana ikomeze ibaho umugisha. Muri uyu mwanya munyemere tugiye kwiga ijambo ry'Imana kuko twabisezeranye, ariko mbere yuko tuza kwiga ijambo ry'Imana mureke dusenge. Dusenge mu izina rya Yesu. Uwiteka Imana ikomeye, kongeye guca bugufi imbere yawe, mbere ya byose turasabye ngo tubabarire, weze ibitekerezo byacu kandi weze buri kimwe cyose mwami. Dusengeye abantu bose bagiye gukurikira ijambo ry'Imana kuri iyi cano gucungurwa kwacu, yuko niwe waducunguye. N'impamvu uyu munsi tuvuga ijambo ryawe nuko twabasha gucungurwa, twakiriye kugira neza kwawe, reka ubwiza bwawe bugaragare mu ijambo ryawe, abaryumva natwe barevuga buri wese ubane natwe mu izina ryawe data baradusenze. Amen. Haleluya ya bene data. Uyu muvugana uyu munsi nitwa Ndabarishye Vianney, nkaba ndi umuvugabutumwa, nkaba nkorera mu itorero rya Zion Temple Karangazi, ari naho nkorera mu buzima busanzwe, ni naho ntuye. Ariko uyu munsi twifuje ko tuganira ijambo ry'Imana. Murabizi yuko turi mu bihe bya COVID, akenshi ubu guterana bisigaye ari ibintu bigoranye, suko abantu babyanze, suko leta zitabishaka, ahubwo ni ibihe byabaye. Rero muri ubu ngubu mureke dukorere aya materaniro ahangaha tuganira ijambo ry'Imana. Uyu munsi nahisemo yuko turi buze kuganira ijambo ry'Imana rifite umutwe uvuga ngo, icyo ufite Imana yagiheraho igakora ibindi. Nasubiramo, icyo ufite Imana yagiheraho kugira ngo ikore ibindi. Ni ukuvuga ngo Imana ikeneye gitoya ufite kugira ngo ikore ibindi bisigaye. Ntabwo Imana burya dusaba uruhare rwacu runini, gatoya ufite niko Imana ishaka guheraho kugira ngo ikore ibindi. Munyemerera tudatinze dusome ijambo ry'Imana hano muri Yohana. Yohana ibice 6, turahera ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 15, ntabwo ndi butinde. Ibice 6, murongo wa mbere, dusome mu izina rya Yesu. Hanyuma y'ibyo Yesu ajya hakujya y'inyanja y'i Galilaya, ayo yitwa Tiberiya. Ateranirayo iteraniro ry'abantu benshi riramukurikira. Nuko babonye ibimenyetso yakoraga yakoreye abarwayi, Yesu azamuka umusozi yicara nayo n'abigishwa be. Ubwo Pasika, iminsi mikuru y'Abayuda, yendaga gusohora, Yesu yubura amaso abonye abantu benshi bazaho ari, abaza Filipo ati, turagura hehe ibyo kurya ngo aba babone ibyo barya? Icyatumye amubaza cyo yagira ngo amugerageze ubwe yari azi icyo gukora. Filipo aramusubiza ati, imitsima yagurwa idenariyo 200 ntiyabakwira, nubwo umuntu yaryaho gato. Umwe mu bigishwa be
ariwe Andreya mwene se wa Simoni Petero aramubwira ati hano hari umuhungu ufite imitsi mitanu y'ingano n'ifebyiri ariko ibyo byamarira iki abantu bangana bacya Yesu ati mwicaze abantu aho hantu hari ubwatsi bwinshi nuko abagabo baricara bari nk'ibihumbi bitanu Yesu yenda ya mitsima arayishimira ayibagabanya abicaye n'ifi zazo azigenza acyo kuko bazishakaga bamaze guhaga abwira abigishwa be ati nimuteranye ubuvungukira busigaye hatagira ikintu gipfa ubusa bateranye bavuga ngo imitsi mitanu ubwo bariye bashigaje abantu babonye ikimenyetso yakoze baravuga bati nukuri uyu niwe wa muhanuzi wari ukwiriye kuza mu isi Yesu amenye yuko bagiye kumufata ngo bamwimike arabiyufura asubira mu musozi wenyine amen munyemere twongere dusome mu gitabo c'abami ba kabiri wenda ibindi byanditswe ndaza kubivuga bisanzwe ariko tuze gusoma mu gitabo c'abami ba kabiri ibice bine naho turahira ku murongo wa mbere bukeye tugeze ku murongo wa gatandatu abami ba kabiri ibice bine umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa gatandatu bukeye umugore umwe wo mu bagore b'abahanuzi asanga Elisa aramutakambira ati umugaragu wawe ariwe mugabo wanjye yarapfuye kandi uziko uwo mugaragu wawe yubahaga Uwiteka none umwishusa araje arashaka kujyana abana banjye bombi ngo abagire abata imbataze Elisa abaza ati none se kugirire nte mbwira niba hari icyo ufite imuhira nawe ati umujyakazi wawe ntacyo mfite imuhira keretse agaherezo kutuvuta aramubwira ati genda utire ibintu birimo ubusa mu baturanyi bawe bose ariko ntutire biki maze winjire mu nzu n'abana bawe ukinge utwo tuvuta udusuke muri ibyo bintu byose ikintu cyose uko cuzuye ukibike nuko amusigaho yinjirana n'abana be mu nzu arakinga bamuzanira ibyo bintu asukamo nuko ibyo bintu bimaze kuzura abwira umuhungu we ati ongera unzanire ikindi kintu nawe aramusubiza ati nta kindi gisigaye uwo mwanya amavuta arorera kuza hanyuma asanga uwo muntu w'Imana aramubwira ati nawe ati aramubwira nawe ati genda ugurishe ayo mavuta wishure umwenda wawe asigaye agutungane n'abana bawe bombi amen haleluya twaganivuze ngo turaganira ijambo ry'Imana rivuga ngo icyo ufite Imana yahera kuri icyo ngicyo igakora ibindi bisigaye wewe icyo usabwa ni gito ya gusa ndibuka umunsi Imana yabonekeraga umukozi wayo Mose we yarari ku musozi Yorebu umusozi w'Imana aragiye intama za sebukwe Yetiro Imana ishaka kumubonekera Mose yararagiye nta kibazo kinyera afite ariko Imana hari uburyo ishaka kubonekera abantu ishaka kubonekera abantu mu buryo butandukanye Mose we yamwiyeretse inyuze mu gihuru ndibuka igihe yishaka kwiyereka nyina wa Samson cyangwa se mano wa Samson yamwiyeretse mu shusho y'umuntu ndibuka igihe yajaga kwiyereka Gideoni yamwiyeretse ubwo Gideoni yari ahantu gusa igene muhi bimenyetso Imana ishobora kwiyereka buri wese mu buryo butandukanye kimwe nuko yiyeretse na Kosoli Petro yamwiyeretse mu shusho mu nzozi ubwo yararyamye ahantu afunzwe Imana igira uburyo bwose butandukanye yiyeretse abantu ariko uyu munsi turashaka kuvuga ijambo ry'Imana Imana ija kwiyereka hano Mose yamwiyeretse mu muriro mu gihuru cyako muriro Mose watambikishwa gira amatsiko yo kureba igihuru kiri gukongogwa no muriro ariko kibaza ngo ariko se iki gihuru kiri gukongogwa no muriro ariko ntigishe ngo gikongoke nkuko bisanzwe tubizi iki gihuru gitewe n'iki ariko aho hari mu Imana Mose atambitse nibwo Imana yamubwiye ngo kweturi inkweto yuko ahogeze arahera arangije amuha briefing ibyo agomba kumubwira aramubwira ngo ndashaka kugutuma mu bwoko bwa Isiraheli numvise gutaka kwabo numvise amaganya yabo numvise amaganya yo kurira kwabo kubera yuko bari mu bintu mu gihe by'uburetwa bikomeye haleluya iyo dusoma rero muri ibi bice bitatu gakomeza n'ibice cya kane Imana nibwo Mose yatangiye kuyibwira ati none ni wowe ngiye gutuma
mose aravata ariko se databuja kugiye kuntuma muri aba bantu icamerezo ko navuye kwa farao yanica aravata ya ni wowe nahisemo yuko bashaka kwica bose barapfuye ubu hariho yindi generation shaca genda usubireyo uje kuguza n'ubwo ku bw'Isiraheli aramata ikintu cambere ngewe icambere sinzi no kuvuga mvuga ndedemanga urantuma nge gukora iki ikindi congeyo ninda mukangiye yo bakambaza ngo se uwiteka wagutumye ninde imana yamubwiye amazina yayo icambere yarambwiye ngo ngewe ndiho kandi irinde yarambwiye ngo nduwo ndiwe aramaho ngende bakwiye ngo uwo ndiwe nabwo tumyeho aramanga none se nibaramuka bambajije mu byukuri niki kintu nzakora kugira ngo bemere abagabo b'abanyisiraheli konzi nabo kwemera kwabo kubakuri niki kintu nazakora haleluya bene data arangije arabanga ariko se mbere ya byose twavuze yuko ngo niki ufite arangwa none se mose niki ufite mu ntoki zawe mose aravuga ati ufite inkoni arabanga yishira hasi ashize inkoni hasi ngo ihinduke inzoka ihindutse inzoka aratinya ngo ashaka guhunga aramwe ati rero yifata umurizo mwaragenda yifata umurizo ngurongera kandi ihinduka inkoni aramwe ati cyo nico kimenyetso uzagenda ukereka abanyisiraheli niba atacemera ndakwereka ica kabiri wewe koze ikiganza cawe ugikoze mu kigituza cawe agikojejemo ngo kiza cyuzu ibibeme ngo cererana cyane aramwe ngo gisubizeho agasubijeho ngo kinagaba kiba kimwe umubiri ngindi bibiri yose Anaoje nabyo namwe ngo cyokimenyeto ni cyakabiri ikimenyeto cyagatatu nzagwangira ngo niba namuka batemeye niba temeye ibyo bimenyeto ko ari bibiri ikimenyeto cyagatatu nzakubwira niki ngiki uzagenda uvoma amazi uyamere ku gasozi azahenduka amaraso ibyo bimenyeto ko ari bitatu bizatuma abanyesiraheli bemera neza kwari njye bagutumye ariko tugarutse ku ijambo twavuze imana aramanya ngo niko ufite mu ntoki zawe wirukiye ngo ni mose niyo yakubitaga ku rutare imana yaravuze ngo singwaye batayo y'abasirikare nta kindi kintu gihambaye ngiye kugwa gikomeye kugira ngo uzabashe kuzana bwo kwa abasirikare ngiyewe gusa inkono ufite mu kigaza cawe irahagije ngo nkura abanyesiraheli muri Egiputa haleluya imana ishobora gukoresha akantu koroheje cyane kari simple kingoni ya mose ikabasha gukora ibihambaye dushobora gutekereza ushobora gutekereza kwibangwa ni gose ni gute umuntu ufite inkoni utaruzi no kuvuga imana yabangongiye gukoresha inkoni ariko imana niyo yahisemo yuko iyo ishobora gukora mu kantu gatoya cyane igakora ibihambaye yuko twavuze ngo ihera kuri gatoya ufite igakora ibindi bisigaye mose iyo nkoni imana yarayikoresheje niyo yakubitaga ku rutare niyo yakoresheje bitangaza agezeyo yuko iyo magambo se nshaka kwinjiramo cyane hano dusomye mu gitabo cya Yohana ibice bitandatu n'ahantu bibiri ivuga ngo Yesu ahaza abantu 5000 Yesu we yahazaga abantu 5000 ibaje kubabara ntabwo bigeze babara abagabo nako ntibigeze babara abagore n'abana kandi mu gihe cy'abanyesiraheli abanyesiraheli bari bemerewe ico bita poligami cyangwa se mu kinyarwanda gushaka abagore barenze umwe kandi abanyesiraheli mu byukuri mu gihe cyabo bo ibyo kuringaniza ntacu byari bibarebaho yuko abanyesiraheli barabyaraga uko bumva bashoboye rero abanyesiraheli muri ico gihe Bibiliya yavuze ngo bakurikiye Yesu aho yari yagiye ku musozi ngo bari benshi gukora amazi kubona ibimenyetso ari gukora ngo baramukurikira Yesu abwira abigishwa be aba bantu ngo ni mubagaburire abwira Filipo ati nimwiceze aba bantu mubagaburire Filipo aramubwira ngo akira ko mwene data kurabona aba bantu dushobora kubagaburira niyo twagura imitsima ingana n'idenariyo 200 ntago bashobora kurya ngo buri mwe nubwo yazafata bakantu gato ntago bashobora kujya ngo bahage kandi umenye yuko baje kubara 5000 babaza abagabo gusa abagore ntibigeze babara umenye yuko birashobora ko ari umugabo ari kumwe n'abagore babiri n'abana be mu yandi magambo bashobora kuba bari abantu benshi barenze 5000 kuko bibiri bivuga ariko mbere yuko tuja gukomeza ushobora kwibaza ngo se idenari imwe irangana iki nasomye igitabo c'uyu mudamu umudivantiste bakunda kwita Ellen G. White hari igitabo yanditse aravuga ngo mu gihe ngo Yesu yakoraga iki gitangaza ngo byibura ngo idenari imwe ngo yashobora kuba ingana n'amadolari 800 niko yashobora kubivunja aravuga ngo ariko uyu munsi nge nandika iki gitabo cyangwa se uyu munsi mvuga ibi ngibi ngo byibura idenari imwe ngo ushobora kuba ingana n'2000 by'amadolari none nawe warize cyangwa se ushobora gukora imibare ushobora gufata calculator yawe fata byibura uyu munsi tufata iyo denari imwe tuyivunje mu madolari 2000 urumva ayo mafaranga na gute ni amafaranga menshi cyane niyo mpamvu yavuze aravuga Filipo amubwira ngo se niyo twafata idenariyo 200 tukagenda tugahahariya mu isoko tukaza tukagaburira aba bantu niwo buri wese yafata akabasha kuba yaryaho gatoya ntago bashobora guhaga
aya mafaranga ntabwo ari make bene da, ntabwo ari amafaranga make, ntabwo ari make na busa, ni amafaranga menshi cyane. Ariko Yesu arabaha ati ntacyo, ariko nk'uwitwa Andereya ngo mwene se wabo na Simoni Petero arabaha ati databuja. Nubwo bimeze gutyo, hano hari umuntu ufite, yuko turi ku ijambo rivuga ngo ufite iki. Haleluya, ufite iki, niko ufite. Arabaha ngo ariko hano nubwo bimeze gutyo, hano hari umusore afite febyiri n'imigati itanu. Urabona ibyo ngibyo aricyo byo byamara, yuko niwe muntu dushaka kureba mu bantu bose turi hano, niwe tubasha kubona ugize ufite ikintu afite. Yesu arabaha ati nimwicaze abantu, ibyo birahagije. Arabwira ngo ibyo birahagije. Yesu ntabwo akeneye ibintu byawe byinshi, gitoya ufite kirahagije hamwe na Yesu. Icyo ufite uko kimeze kose kirahagije hamwe na Yesu. Arangije ngo nimuhamagare uwo musore muzane izo febyiri n'imigati itanu. Barabizana. Mu by'ukuri mu bwenge bwa kimuntu cyangwa se mu bitekerezo byacu bya kimuntu, ntabwo ibyo bintu bishoboka. Ni impossible, kuko abangereza bakunda kubivuga, ntabwo bishoboka. Arababwira ngo ibyo birahagije abagabo ibihumbi bitanu batabariye mwabana n'abagore. Arababwira ngo ati ifebyiri n'imigati itanu, nawe waguha ngo ukore iyo management ntabwo wayishobora, nta n'undi muntu ushobora kubishobora ukuye Yesu gusa. Ariko arababwira ngo nimubizane birahagije, ngo iwe ubwiwe ngo arahaguruka ngo arabishimira. Ngo amaze kubishimira rero, mbere yo kubishimira irabwira ngo mwicaze abantu, ngo mubicaze kandi muri ordre 50 50 50 50, ngo baricara ngo buzure ikibaya, baradendeza ikibaya. Arangije ngo bamaze kwicaza abantu, arabona ngo ati rero arabisengera. Ariko hari ikintu nza nibaza aho ngaho. Mu by'ukuri nibaza nka ba Petero bari barimo baricaza abantu, bavuga ngo bagiye kubagaburira, bavuga ngo bagiye guhereza abantu, ariko bakibaza ngo koko tugiye guha abantu ifegire n'imigati itanu koko? Ibi bintu nabona bishoboka? Bibiliya ntacyo bivugaho, ariko birashoboka ko yuko bashobaga no kubikora bari kwijujuta bati uyu mugabo ibi ntagiye kudukorera, mureke noneho turareba. Ariko Yesu yari ahari, muhumure bene data. Mu by'ukuri uko waba uri kose, ibyo waba ufite byose birahagije hamwe na Yesu. Ariko wamaze kubicaza ngo Yesu murahaguruka ngo ashimire iyo migati n'ifebyiri, ngo amaze kubishimira ngo biratubuka, ngo babigaburira abo bantu, ngo abantu bose ngo bararya, ngo barahaga. Arangije arabwira ngo nimuteranye ubwo buvungukira bwose nk'uko bungana, ngo ntihagire na kimwe gifu ubusa, ngo buri wese ngo arateranya, ngo bigenda byuzura buri ntonga ya buri muntu wese. Ngo arangije ngo buri wese ngo atahane umugabane wo kuri uwo munsi. Mu by'ukuri ibyo batahanye biraruta ibyo yatubuye. Haleluya. Mu by'ukuri bene data, Imana iri kumwe nawe, icyo ufite cyose uko cyaba kimeze, Imana yagiheraho ikakugirira neza. Ntabwo igusaba ikintu gihambaye. Ese ntacyo ufite mu buzima bwawe Imana yaheraho kugirira neza?